ndabizi yuko uryamana na Kennedy, ndabizi yuko muhora muri kumwe inshuro nyinshi cyane. Rwose niteguye gusohoka muri White House, kazi ukayibamo, ukazi ukayituramo, ugakora inshingano zose z'umugore wa perezida, ukamubyarira mukishima. Rwose niteguye rwose kuva muri White House. Niyo mpamvu rwose kurekana na perezida byanze, ngwino mwibanire, ngwino rwose mubane. Niteguye kuva muri inonzo. Maroon ariko mu gusubiza iyi baruwa ngo yaramubwiye ati: "Oya Jackie, humura tuza kandi utekane, kuko mu bindaje nshinga nabwo rwose kuza muri iyo nzu y'umweru birimo. Nashakaga kuryamana na perezida, byarabaye, nta kindi nkeneye, mukomeze mugire urugo rwiza." Nubwo iyo umuntu afite umugore aba atagomba kumuca inyuma kubera yuko binyuranyije n'amahame yaba ari idini cyangwa se ya sosiyete, nabwo bivuze yuko benshi cyane batabikora. Mu gihe umuntu wubatse afashwe ari guca inyuma uwo bashakanye, nabwo biba ari ibintu bisanzwe, ndetse n'izimwe mu nkuru zivugwa cyane kandi inshuro zirenze imwe abantu bagiye biyahura kubera gucibwa inyuma n'abo bakunda. Mu nshuro nyinshi abantu baciye inyuma abo bashakanye harimo n'inshuro ya Perezida Kennedy wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yaciye inyuma umugore we inshuro nyinshi cyane zitandukanye kandi hafi ya zose nk'umuntu wari uzwi, zikaba zaramenyekanye. Mu kiganiro cyacu cya none reka tugaruke ku bakobwa bavuzweho gusambana na Perezida John Kennedy, ndetse n'inkuru nyinshi zitandukanye zagiye zivugwa nyuma yabyo. Ngwaye ikaze, ukaba uri kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Ubundi John Kennedy ni umunyapolitike w'umunyamerika wabaye perezida wa 35 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuva mu mwaka w'1961 agiye ku buyobozi kugeza mu mwaka w'1963 ubwo yicwaga, uyu nguyu yaranzwe n'ibikorwa byinshi cyane bitandukanye, ndetse nabwo ari abantu benshi cyane batekerezaga yuko yayoboye igihe gito cyane. John F. Kennedy yari afite umugore witwaga Jacqueline Lee Kennedy, umugore wari utuje kandi abaturage benshi ba Amerika batakundaga kubona kubera yuko yabaga yicecekeye ndetse ni gake cyane. Gake ariko yajyaga mu nama umugabo yabaga yitabiriye n'ubwo abandi ba perezida bo babaga bazanye n'abagore babo. John F. Kennedy ndetse na Jacqueline Kennedy bari barakoze ubukwe mu mwaka w'1953. Aba ngaba babyaranye abana batandukanye barimo uwitwa Caroline Kennedy, uyu nguyu ukinari muzima. Harimo kandi John F. Kennedy Jr., Patrick Bouvier, ndetse n'undi mwana utaravuzwe izina wapfuye akiri mutoya cyane. John Kennedy ni umwe mu baperezida badashidikanywa nko ku buhangange bagaragarije isi ubwo yayoboraga Amerika mu gihe gitoya cyane, ndetse uyu nguyu yari umwe mu bari baratangiye kugarura amahoro hagati ya Amerika n'ibindi bihugu, akanga cyane ivangura ruhu kandi akarirwanya uko ashoboye kose. Inshuro nyinshi yakunze gufotorwa ari kumwe n'abirabura, ibi n'abanyamerika b'abazungu by'umwihariko w'abaheza nguni batakozwaga namba. John Kennedy yamaze imyaka myinshi cyane ariwe perezida w'umuherwe wa mbere Leta Zunze Ubumwe za Amerika zageze. Mu mwaka w'2017 nibwo kano gahigo kavanyweho na perezida Donald Trump ubwo yabaga perezida, ndetse umutungo w'uyu mugabo ukaba wararushaga uwa John Kennedy. Umushahara wa Kennedy nka perezida akaba yarawufashishaga batishoboye kubera yuko nta na rimwe yigeze awufata mu ntoki ze. Avuga ko kuba yari umukunzi w'amatungo, ndetse akaba yari umuhanga cyane mu gusoma ibitabo yihuta, dore yuko buri munsi yabaga afite igitabo ari buze gusoma kandi akakirangiza vuba cyane. Kennedy yabashaga no kugisobanura nk'aho yagisomye imyaka myinshi cyane ishize. Ku rundi ruhande rw'ubuzima bwe, Kennedy avuga ko kuba yari umugabo utuje, witonze kandi w'igikundiro, ariko nanone agakunda abakobwa cyane. Abahanga mu mateka bakabemeza nta gushidikanya ku buryo Kennedy yakundagamo abakobwa bwari uburyo budasanzwe namba. Nubwo yari afite umugore ukinidahantu hose yabaga ari, wabonaga isura yahindutse cyane kandi areba nabi mu gihe cyose nta mugore wabaga uhari. Hari n'igihe abajyanama be bamugeragezaga maze bakajya bazana abakobwa batanafite umumaro, bamara kubashyiraho bagiye gukorera inama, inama zikagenda neza cyane bitandukanye n'uko byagendaga iyo nta mukobwa wabaga hari. Ngo Kennedy yajyaga ananyuzamo ubundi agatera urwenya, ubundi akavuga ati: "Ariko se ba bakobwa y'imisatsi y'umweru myiza bari?" Kennedy ngo kabera akundaga cyane abakobwa bafite imisatsi y'umweru. Muri aka kanya noneho reka turebere hamwe abakobwa bose batandukanye bavuzweho kuryamana na perezida Kennedy, kimwe n'inkuru zitandukanye ziri inyuma yabyo. Ikinyamakuru Daily Mail, Wikipedia, IrishCentral.com ndetse n'inyandiko zitandukanye z'abanyamateka nibyo twifashishije mu gutegura ino nkuru. Mu bakobwa bose baryamanye na perezida Kennedy, reka duhere ku mukobwa wavuzwe cyane ikizungerezi Marilyn Monroe, umwe mu bakobwa byavuzwe yuko bari beza cyane kurenza abandi,
yari umunyamideli ukomeye akaba umuhanzikazi w'indirimbo ndetse akanakina filime yavugwagaho gutera neza kandi akaba yarakururaga cyane abagabo bamwe batekereza yuko Marilyn ngo hari ibintu yabaga yarisize byatumaga abagabo bamukunda cyane hari nabirwaga baririmba kumuha amafaranga ngo byibura babashe kumubona imbona nk'ubone kuko yafatwaga nk'igitangaza uyu mukobwa ngo mu gihe cyasenye ingo nyinshi cyane aho abagabo bamwe babuzwaga n'abagore babo kureba filime ze kubera ko byatumaga bamwifuza cyane mbega Marilyn bivuga yuko yaratangaje cyane kubera ubwiza bwe uyu mukobwa yari mwiza gutya ndetse yaratwaye imitima y'abagabo benshi cyane ntabwo bitangaje ko numwe yari yaratwaye imitima harimo na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe John Kennedy inkuru y'aba bombi rero doruko itangira Mu mpera z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1962 umukinnyi w'amafilime w'umwongereza Peter Lawford ndetse n'umugore we Pat Kennedy uyu nguyu wari mushiki wa Kennedy bari bateguye ibirori byo gushimira Kennedy ndetse no kumuha icyubahiro kimwe n'ibindi birori byinshi ibingibi nabyo ntabwo umugore wa Kennedy yigeze yifuza kubizamo kuko nyine yumvaga yuko byateguriye gushimira umugabo we kandi we nta kintu kinini yabaje kubimaramo ahangaha rero yateguje muramukazi we ari we mushiki wa Kennedy Pat maze amubwira yuko rwose bazamubabarira bino birori ntabashe kubigaragaramo kurundi ruhande Kennedy yarabizi yuko mushiki we Pat uyu nguyu yarateguye bino birori yari inshuti magara ya Marilyn umukobwa yari warahoguje amahanga yose na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika arimo ahangaha rero nibwo Kennedy yaje yegera mushiki we arangije aramubwira ati none se Pat Marilyn byashoboka ko azaboneka Pat Kennedy yarahawe imisiyo na perezida akeka yuko yari ikomeye bitewe ngo n'uburyo yarazi ko Marilyn yemera ariko nyamara ku rundi ruhande ngo yaje gusanga ari ibintu byari byoroshye cyane yahamagaye Marilyn nuko arangije aramubwira ati Marilyn umeze gute urabona nyine umusaza wanjye nyine perezida Kennedy yifuzaga yuko twagutumira muri bino birori kubera ko yifuzaga kuganira nawe cyane wakwihanganye ukazashaka iminota mikeya cyane ukaza Marilyn ntabwo ushidikanya ndetse nano kubitekerezaho kabiri ngo yahise amusubiza ati ntabwo umugore wazaba hari se Pati nawe aramusubiza ati oya umugore yatubwiye uko atazaboneka ubwo rero waza kare tukitegura urabizi nyine perezida zaba hari hazaba hari abandi bantu bakiye bo mu muryango kandi bizewe ntuzagira ikibazo mbere y'uyu munsi Marilyn na Kennedy ngo bari barahuye inshuro ebyiri zonyine ariko abantu bababonye icyo gihe bavuze yuko basaga n'undi nabifuzaga kuganira biruseho gusa ariko bitewe nuko nta mwanya wari uhari kandi bose bakaba bari bazwi cyane bahisemo kwijijisha maze ntibavugana Umunsi nyirizina w'ibirori rero warageze maze Marilyn aza kwa mushiki wa Kennedy wari usanzwe ari inshuti ye magara ubundi arabanza mu inzoga nyinshi cyane ndetse yitoza cyane kubyina ibingibi ngo ni ibintu byari bisanzwe cyane mu buzima bwe ibirori byari byatumwemo perezida byagombaga gutangira ku isaha y'isambiri bitangijwe n'icyo kurya ibindi byose bikaza gukomeza ku isaha y'isamoya n'igice perezida Kennedy yari yamaze kugeraho ngaho habereye ibyo birori ndetse kandi n'abandi bantu bagera kuri 25 bari batumiwe bose bari bicaye muri icyo cyumba ku isaha ya 3 Marilyn yari akicaye imbere y'indorerwamo ye yitegura kandi ari kwitunganya neza ngo ataza gucishwa mijisho na perezida wari watumye atumirwa muri bino birori Marilyn ngo yishimiye cyane gutuma perezida amutegereza ari kumwe n'abandi bantu nyuma yatinze cyane hashize nk'isaha n'igice perezida yicaye ndetse n'abandi yaje kuza aherekejwe na Milt Ebbins inshuti y'umuryango w'abari bateguye bino birori Milt Ebbins wari waherekeje Marilyn yavuze yuko ubwo Marilyn yinjiraga muri iyi nzu byabaye nk'ayijuru ndetse n'isi bihagaze abantu 25 bose bari bateraniye aha Marilyn yabanyuzemo nuko arangije aragenda yicara ku ntebe intebe yari yateguriwe yari yegeranye neza nawe perezida Kennedy yari yicaye umukinnyi wa za filime witwa Arlene Dahl nawe wari witabiriye bino birori yasobanuye uburyo ubwo uyu mukobwa yinjiraga muri iki cyumba ibintu byose byari byahindutse ahangaha yaravuze ati sharika nkubwire Marilyn yarinjiye maze uhita ubona yuko ibintu byose bihagaze abari arimo gucuranga wumve yuko nabo bahise barekeraho birashoboka yuko indirimbo zabo zari zirangiye cyangwa se nanone ari ubwa mbere babonye Marilyn ariko uburyo Marilyn yinjiye muri icyo cyumba pe ibintu byose si ukubeshya byahise bihagarara njye naribazaga nti ese Marilyn byibura aribuka yuko perezida afite umugore cyangwa arumva byarangiye yahisemo umugore wa perezida
Kennedy nayo ngo muri ako kanya akimara kubona Marine ngo yasazwe n'ibyishimo bitagira ingano ndetse aramwenyura bigaragarira buri wese ngo yewe ahangaha wabonaga atanibuka yuko amutegereje isaha irenga. Ahangaha ngo mwijwi ryuzuye imitseko nziza cyane Perezida Kennedy yahise abwira Marine ati noneho birabaye uraje, abantu benshi cyane hano bendaga gupfa kubera kugutegereza, nukuru urakoze cyane. Marine ngo yinjije umwuka aramwenyura ubundi ariruhutsa ati okay noneho twatangira. Ahangaha ngo yasaga n'uhaye karibu ku meza abantu bose bari bateraniyeho, mbega ngo byasaga nkaho Marine ariwe mushyitsi mukuru wari utegerejwe muri ibi birori. Arlene Dahl yavuze yuko uburyo Marine yahumuraga ngo nta muntu n'umwe mu bari muri icyo cyumba utarifuzaga kumwegera. Arlene yavuze yuko ngo mubavu Marine yari yisize nta kabuza yari yakuye mu gihugu cy'Ubufaransa, dore ko hari ikigo cy'imibavu uyu mukobwa yamamarizaga. Bashimara kurya mbere yuko ibindi birori bikomeza, Kennedy yabajije abari bari muri icyo cyumba dore ko benshi yari abizeye ati nta handi hantu mwashakaga kujya se? Kubwira abantu bageze kuri 25 ibintu nk'ibi ngibi ni ngo gukoresha imvugo nziza, ariko ubundi no kubabwira ngo nimusoke dukeneye umwanya. Perezida yahise afata ikiganza cya Marine ubundi bajya ku idirishya aho bari bagahanze bareba ibyiza byose byari byitegeye ahantu bari bari. Umugabo witwa David wasohotse inyuma muri iki cyumba yavuze yuko yabasize ubona begeranye cyane kuburyo atahamya yuko byarangiriye aho nk'abantu bari bishimanye kandi bigaragarira buri muntu wese. Bagumye igihe kinini cyane muri icyo cyumba ndetse baza gutandukana bugiye gucya ari nka 11 za mu gitondo. Perezida wese ategeka umurinzi yizeraga gukorera amasuku icyo cyumba kandi akakorera amasuku mu buryo nta muntu n'umwe uri buze kuza kuhinjira. Uyu mugabo akaba yararinze apfa nta jambo na rimwe avuze ku bintu byari byabereye muri icyo cyumba. Gusa ariko muri iki cyumba nibwo bikekwa yuko Marine ndetse na Perezida ariyo nshuro ya mbere baryamanye. Marine akimara gutandukana na Perezida muri urwo rukerera ngo bavuganye yuko bagiye kugenda bakabanza bakaruhuka ubundi kuri uwo munsi bakaza kongera guhura nimugoroba. Marine ngo yahuye na mushiki wa Kennedy Party ubundi arangije aramubwira ati ufite musaza wawe mwiza cyane ndetse nyuma yo kuruhuka dufitanye gahunda. Uyu munsi bombi barahuye ndetse ubona basa n'abantu bamaranye imyaka myinshi cyane baziranye kandi basanzwe baganira. Babanje kujyana koga kuri piscine baraganira baraseka kandi bishimye cyane. Ahangaha ni nako Marine yanywaga inzoga nyinshi cyane, ibintu byari bisanzwe cyane mu buzima bwe. Nyuma yuko kwishimana koga ndetse no kunywa inzoga nyinshi nta muntu n'umwe bihishe ndetse n'ikibazo na kimwe bafite, Perezida w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuhanzikazi waruzwi cyane mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika binjiye muri hoteli barangije bafata icyumba kimwe bamaramo hagati y'iminsi ibiri ndetse n'iminsi ine. Pat Kennedy mushiki wa Perezida Kennedy ngo ni umuntu utaritaga ku bintu, ariko kandi bya Marine na musaza we byamuteye umujinya ubundi ajya kuri iki cyumba arabakomangira arangije abwira Marine ko ibintu byose arimo gukora agomba kwibuka yuko Kennedy ari umugabo ufite umugore. Abangaba bombi baje gutandukana ndetse buri umwe asubira mu kazi ke, Marine asubira mu buzima bwe ndetse na Kennedy asubira muri White House. Hari amakuru menshi yemeje yuko bombi bakomeje kujya bahura mu ibanga rikomeye byagizwemo uruhare n'umwe mu bajyanama ba Kennedy wari inshuti ye magara. Ibya bombi byongeye gukurura isi ndetse no kuvugwa cyane ubwo Kennedy yizihizaga isabukuru y'imyaka 45 maze Marine akamuririmbira imbere y'abantu ibihumbi byinshi bari bateraniye aho ngaho harimo n'umugore wa Kennedy nyirizina. Byavuzwe yuko uburyo Marine yaririmbye bwari ubw'umukobwa aririmbiramo umukunzi we atari ubw'umuhanzi uririmbira Perezida. Agihamagarwa kuri stage muze kuririmbira Perezida mu ngendo yakururaga benshi yahawe amashyi y'urufaya, yari yambaye ikanzu igaragaza uko ateye kandi kanzu yasaga n'umubiri we. Benshi ntabwo batinye kuvuga yuko Marine yari yambaye ubusa buri buri. Nyuma yuko kuririmba ndetse n'ibindi birori byose na Perezida yafashe akanya arimo arashimira buri muntu, ariko ahangaha ahavugira ibintu byarakaje umugore we cyane nubwo yari asanzwe atajya yita ku bintu. Kennedy ahangaha yaravuze ati mu bintu byose byabereye aha uburyo naririmbiwemo bwari buryoshye cyane, numvise nubwo nahita nta kibazo.
Jacqueline Kennedy umugore wa Kennedy Marilyn yari umukye w'umubangamiye cyane ubwo uyu mugore yari imbiraga isabukuru nziza Perezida muri Madison Square Garden Jacqueline yavuze yuko nibatarekira aho ngaho ibintu byabo ibintu azabigeza ku rundi rwego umukobwa witwa Monica warushinzwe gutunganya mu cyumba cy'umuryango wa Perezida ngo umunsi umwe yasanze urupapuro rwamubaje cyane urupapuro umugore wa Kennedy yari yandikiye umugabo we uru rupapuro rukaba rwaravugaga ruti Waramutse mukunzi ndabizi biba kenshi ni kenshi ucinyuma ibyo rwose ndabizi gusa ariko nkubayira yuko ubikora mu ibanga kandi ndabizi ayo ngayo ni amakosa y'abagabo hafi yanyu mwese nuko rinda gusabye Marilyn narazwi Marilyn ni umukobwa uzwi cyane uriya mukobwa ni umusazi nawe urabizi neza urabizi yuko afite ikibazo cyo mu mutwe gukomeza kuryamana nawe rero ashobora kukwica ashobora cyangwa se kukugirira nabi Ikirenze ibyo ngibyo nabwo rwose nzakomeza kubyihanganira ukundi ninongera kubimenya ninongera kumenya yuko ryamana na Marilyn nzatangira gushaka gatanya mbere y'amatora ya manda ya kabiri ndakwinginze hagarika ibintu byawe na Marilyn ndakwinginze nuko rinda gusabye Iyi baruwa Uyu mukobwa yavuze yuko Kennedy yari yayisinyeho ndetse anariho ijambo ngo mbabarira. Mbabarira mukunzi. Ntago bizongera pe. Bivugwa ko noneho nyuma y'ibi ngibi Kennedy yahise areka burundu kongera guhura na Marilyn. Na mbere yaho Jackie Kennedy ngo yari yandikiye Marilyn amuteguza kuza gutura muri White House amumenyesha yuko ibye n'umugabo we byamurenze kandi kubyihanganira bikaba byaramunaniye. Angaha Jackie Kennedy akaba yandikiye Marilyn ati Marilyn ndabizi yuko ryamana na Kennedy ndabizi yuko muhora muri kumwe inshuro nyinshi cyane rwose niteguye gusohoka muri White House kazu kayibamo ukazu kayituramo ugakora inshingano zose z'umugore wa Perezida ukamubyarira mukishima rwose niteguye rwose kuva muri White House nimpamva rwose kurekana na Perezida byanze ngwino mwibanire ngwino rwose mubane niteguye kuva muri inonzo Marilyn ariko mu gusubiza iyi baruwa ngo yaramubwiye ati Oya Jackie, humura tuza kandi utekane kuko mu bindaje nshinga nabwo rwose kuza muri iyo nzu y'umweru birimo. Nashakaga kuryamana na Perezida byarabaye. Nta kindi nkeneye mukomeze mugire urugo rwiza. Igitabo cya Seymour Hersh yise The Dark Side of Camelot wasangamo byinshi cyane bivuga ku nkuru y'aba bombi urupfu rwa Marilyn rwaje kuba nyuma y'igihe gitoya cyane aririmbiye Perezida isabukuru nziza ubwo uyu mukobwa ku myaka 36 y'amavuko yasanzwe mu nzu yiyahuye bikekwa yuko yanyoye acide abari bari hafi ya Perezida bavuze yuko ari kimwe mu bintu byamubabaje cyane ariko kandi ku rundi ruhande aburi icyo akora kuko nta kintu yagombaga kubirenzaho Uretse Marilyn hari abandi bakobwa benshi cyane batandukanye bavuzweho kuryamana na Perezida Kennedy muri abangaba hari mundi witwa Mimi Alford Mimi Alford ni umukobwa ari muri stage muri White House na ibyavuzwe yuko yamaze amezi 18 ari mu rukundo rw'ibanga rikomeye na Perezida w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika John Kennedy muri memoire yise Once Upon a Secret uyu mukobwa Mimi Alford avugamo byinshi byerekeranye na Kennedy muri byinshi yanditse harahavugaga hati Kennedy yakundaga umugore we cyane ndetse n'abakobwa benshi yaryamanaga nabo nta numwe atabibwiraga nange rero ngera muri White House nari niziye muri stage kandi no stage yagombaga kumara igihe gitoya cyane ahangaha rero niho Perezida yatangiye kunyereka ko anyifuza ariko akazajya bikora mu buryo utahita upfa kumenya muri ako kanya nari mfite imyaka 19 numvaga ari ibintu bidasanzwe byari ibintu birenze ubwenge bwanjye numvaga ari ibintu umuntu wese atakwiyumvisha umunsi umwe rero ari nawe wa mbere twaryamanye ndabyibuka nari ndi kuri piscine rero azasanga mvuye muri piscine ngiye kwambara Kennedy yakundaga cyane koga gusa ariko icyo gihe n'ukuri wabonaga atari byo bimuzanye pe yansanziraho twogaga ansaba yuko twakogana nabwo nabitekerejeho kabiri nahise nemera turimo koga numvaga nkoraho bidasanzwe asa n'ushaka kunkora ku mabere ariko nkijijisha nange nkamubuza nyuma rero twasangiye icyo kunywa ndetse ahangaha anansaba kunembereza muri White House anyereka ahantu hose ntarinzi nyuma twararebanye numva ibintu byinshi cyane birimo biranyirukanga mu mubiri
atamwegera ni giye wamusomye bwa mbere nago ari we wansomye bwa mbere nyuma yaho ngaho rero yese akora ibintu byinshi cyane byinshi za kwisanga namba yubusa hamwe n'umugabo wa mbere wari ukomeye cyane ku isi byukuri ntabwo nigeze nicuza muri icyo gihe Mimi Alford akomeza avuga yuko ibingibi byakomeje hagati ye na Kennedy mu gihe cy'amezi 18 yose gusa ariko ngo umugore we akaba atari yarigeze abimenya undi muntu byavuzwe yuko yaryamanye na President Kennedy ni Blaise Starr umumansuzi Blaise Starr yabwiye ikinyamakuru People Magazine mu mwaka w'1989 ko yamenyanye na President Kennedy mbere yo kuba president kandi kuba aryamanye inshuro nyinshi cyane atabara no mu gihe yari yaramaze gushaka umunsi umwe ngo uyu mukobwa yaje gutumirwa muri White House ubundi ngo binjira mu cyumba cyitwa Lincoln Room batangira gusomana ndetse no gukorakora naho habura gato yango ibyabo bitangire president bahita bamukomangira bamubwira ko ari misire iri hafi guterwa muri Amerika angaha ngo yise areka byose ubundi ahita ajya mu kazi ubomba ariko baje kongera nyuma y'iminsi ibiri ubwo president yatumiraga uyu mukobwa muri hoteli uyu mukobwa mu gusobanura Kennedy umva uburyo amuvuga rwose sinakubeshya nahuye n'abagabo benshi nahuye n'abahungu benshi cyane batandukanye gusa ariko Kennedy yari umugabo mwiza noneho byagera hariyaho akaba yarakarusha yabagazi kukwiga akamenya ibyo ukunda kandi akabikora neza cyane nk'uko ubyifuza yari umuntu z'abakobwa cyane kandi akabita atitaye ko yari president w'igihangange yakwitagaho ugatekereza yuko washatse umugabo uretse Blaise mu bandi bakobwa baryamanye na President Kennedy harimo Pamela Chuna Pamela yari umusekretari w'umugore we Jackie Kennedy nawe kandi akaba yaravuzwe yo kuryamana kenshi na President Kennedy Kennedy mwicuro nyinshi yakundaga kubaza abantu uko uyu mukobwa ari ufite imyaka 21 ameze ndetse benshi bakabakeka yuko yamukundaga atari uko baryamanaga byonyine hari n'igihe Kennedy yari afite inama ikomeye ariko aza kwisiba kubera yuko uyu mukobwa Pamela yari arwaye kandi ameze nabi ndetse umugore we Jacqueline adahari ngo abashe kumuba hafi umugore wa Kennedy nawe yasaga n'uwamaze kubyakira kuko yarayibonaga ndetse n'ubwo yigeraga bitindaho cyane mbega yari yaramaze kwiyakira yuko Pamela asa n'umugore wa Kennedy wa kabiri ikindi Pamela ngo yasaga cyane n'umugore wa president ku buryo yahoraga bagereranya kandi babona bose nk'abagore bi ikirenze ibingibi n'uburyo Kennedy ari washishikarije umugore we guhakaza uyu mwana wari ukiri mutoya kubera yuko nawe yari yaramubereye umusekretari mwiza mu gihe yarakiri umusenateri hari amakuru ariko adafitiwe gihamya avuga yuko Pamela ndetse n'umugore wa Kennedy hamwe na Kennedy hari igihe baryamanaga mu cyumba kimwe bose ari batatu Judith Campbell Exena n'undi mugore waryamanye na President Kennedy uyu mugore nawe yaryamanye igihe kinini cyane na President ndetse yaje gutangaza yuko yatewe inda n'uyu mugabo ariko akaza kuyikuramo mu gitabo Judith yise My Story avugamo uburyo bwose yaryamanaga na President iki gitabo kandi mu gusohoka kikaba kitaratangaje na gato Jackie Kennedy kubera ko uyu muco yarawuzi cyane ku mugabo we Priscilla Weir n'undi mugore byavuzwe yuko yaryamanye na President Kennedy uyu n'undi mukobwa umugore wa President yarazi neza ko aryamana n'umugabo we inkuru zabo zivuga yuko umugore wa Kennedy nta kibazo yigeze aterwa na Priscilla cyane ko yagiye kubimenya amazi yararenze inkombe mu kiganiro n'itangazamakuru ryo mu gihugu cy'Ubufaransa ubwo bari bamusiye muri White House uyu mugore wa Kennedy byaramurenze ubwo Priscilla yamucaga imbere maze arangije ahita turikararira abwira uwo munyamakuru ati uriya mukobwa uri kureba yitwa Priscilla n'umukobwa uryamana n'umugabo wanjye nyuma y'iki kiganiro Jacqueline Kennedy yasabye umunyamakuru kubikuramo uwo munyamakuru abikuramo ariko kandi yibagirwa kubisiba nyuma rero bikabyaraje kujya hanze ndetse rimwe mu nkuru zavuzwe cyane Jill Cowen n'undi mukobwa byavuzwe yuko yaryamanye na President Kennedy uyu nguyu n'umugore wakoranaga n'uriya witwa Priscilla uriya tumaze kureba waryamanaga nawe na President uyu wenyine
niwe wakomeje kubika ibanga ndetse n'uburyo bwose yaryamanye na president nubwo ariko abantu benshi cyane babyemeje. Jill Cowen yavuze inshuro nyinshi cyane uburyo yishimiraga umugore wa Kennedy nubwo ku rundi ruhande yari umukeba we. Uyu mukobwa muri interview nyinshi ndetse no mu biganiro byinshi yagiranye n'abanyamakuru akaba yarakunze kuvuga ati nakundaga uburyo Jacqueline yabaga yitaye cyane ku nshingano ze, nabwo yashyiraga igitutu ku mugabo we, yabaga ari umugore utuje kandi uzi inshingano ze. Njye nakundaga kwibaza ni isi niye mpamvu Kennedy acinye mu mugore we. Umugore wa Kennedy ni umugore wagiraga isuku cyane pe, yari umugore mwiza ku isura, yagiraga umutima mwiza, agahora arimo kwikorera isuku kunda byo. Wumve yuko yajyaga nakubura atitaye yuko ari we umugore wa perezida. Ni ukuri Jacqueline Kennedy yari umugore mwiza cyane. Gunilla von Post n'undi mugore byavuzwe yuko yaryamanye na Kennedy. Uyu mugore w'umunyaswede Gunilla von Post muri memoire yise Love Jack yatangaje ko yakundanye na Kennedy igihe cy'imyaka 6 yose. Von Post yahuye na Kennedy ubwo yari afite imyaka 21 y'amavuko. Muri icyo gihe bakaba bombi bari bagiye gusura umwe w'imigezi muri iki gihugu cy'u Bufaransa. Von Post yaranditse ati Kennedy yarahindukiye nuko mbona randebye. Mu kanya gatuya cyane twisanze twasomanye. Inyenyeri zari ziri mu kirere zatumye amaso ya Kennedy asa ubururu mu buryo ntari narigeze mbona na rimwe mu buzima. Kennedy yari mwiza afite igikundiro ndetse kuva icyo gihe nibwo urugendo rwanjye nawe twarutangiye. Nyuma ariko Kennedy ngo yaje gukundana na Jacqueline, uyu nguyu wanaje kumubera umugore maze baza kubana. Ikimwe mu bintu byabaje cyane Von Post kuko umutwe yumvaga yuko Kennedy ari we bazabana dore yuko ngo ari nawe wari waramutwariye ubusugi. Nyuma ngo Kennedy yaje gushaka gutandukana n'umugore we ngo ajye kubana na Gunilla von Post, gusa se w'uyu mukobwa aramubuza anamwangira yivuye inyuma amubwira yuko kuba ataramushatse hakiri kare ari ibintu bikomeye cyane bituma batabana ndetse kandi kuba atandukanye n'umugore we nta cyamwizeza na gatoya yuko nawe atazabimukora. Angaha Gunilla yarabyumvishe ndetse aza kwishakira n'undi mugabo. Mary Pinchot Meyer n'undi mugore byavuzwe yuko yaryamanye na Perezida Kennedy. Mary Pinchot n'umwe mu bantu bakomokaga mu muryango wa Ben Bradley, umunyamakuru waruzwi cyane wanakoreraga ikinyamakuru Washington Post. Nyuma ya Marine uyu nguyu niwe mugore wundi wamaye mu baryamanye na Kennedy. Nyuma y'umwaka umwe uyu perezida apfuye, Mary Pinchot Meyer nawe yaje kwicwa urupfu rutasobanutse gusa bikekwa yuko CIA ariyo yaba yaramuhitanye. Mu gitabo cy'umugore witwa Nina kitwa A Very Private Woman ukaba wasangamo byinshi cyane bitandukanye ku nkuru z'aba bombi. John F. Kennedy nubwo yari umwe mu baperezida bakunzwe cyane kandi bakoze neza cyane mu gihe cyabo, abahanga mu mateka bemeje yuko ibyo ngibyo byose utabikora nta burwayi ufite, aho bamushinjije uburwayi bwa sex addiction cyangwa se gukunda imibonano mpuzabitsina ku rwego rwo hejuru. Ntabwo twagarutse kuri ibi ngibi ngo dusebye Perezida Kennedy, ntabwo twabigarutseho ngo tubigishe ubusambanyi, ahubwo nyine ni amateka kandi amateka ni ibyabaye. Ndagushimiye cyane iyo twabanye mu kiganiro cyacu cya none. Wari kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Wifuza ko umwana wawe yagira uburere bwiza, abamubonye bose bakakubaza ishuri yizemo, mu mashuri yose wamenye kuri ubu hari rimwe riri kuyasumba. Iri ntari indi ni International Technical Schools of Kigali, ariryo ITS mu magambo ahinnye. Ni ishuri rifite amashami atuma ari ibishuri rigezweho kandi abaryizemo bagasohoka ari inzobere muri aya mashami. Aya mashami ni tourism aribwo bukerarugendo, hotel operations ariyo micungire n'imikorere y'amahoteli, ndetse na computer technology systems ariryo koranabuhanga rya mudasobwa. Abanyeshuri biga muri ITS Kigali, ishuri ribashakira stage mu bigo by'ubukerarugendo, amahoteli ndetse n'ibigo by'ikoranabuhanga bikomeye mu Rwanda. Abarangije ari abambere muri ITS Kigali, iri shuri ribashakira akazi. Akarusho nuko binyize mu mikoranire iki kigo gifitanye n'ibigo mpuzamahanga byo hanze y'u Rwanda, baguha certificat zikwemerera gukora muri buri gihugu cyose cyo ku isi n'ayandi masomo wongeye gufata. Waduhamagara kuri telefoni arizo 0786 677 4 cyangwa se 0782 885 591.
Iri shuri rikaba riherereye ahantu heza cyane mu karere ka Gasabo ahangani mu murenge wa Ndera ku muhanda kaka 3ST. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55.